rekana none nongere ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Wowe udukurikirana udahwema kutwereka ko ubanatwe umunsi ku munsi aho uherereye hose, waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda, reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Nanone reka tubonere kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa, rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news n'amakuru mashya akomeje kugenda agarukwaho haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Ni inkuru imaze iminsi igenda itrendinga ku mbuga nkoranyambaga. Ni umugabo waje gutanga ibiganiro abigiye bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga, atangaza ko ari umwe mu bishe Pastor Theogene cyangwa se ari umwe mu baba barahitanye Pastor Theogene mu mpanuka yaje gukora. Nk'uko byakomeje kugenda bigaruka ko uyu mugabo nubwo yaje aguhitanwa n'impanuka abitari gusa ahubwo ashobora kuba yaratambwe. Habonetse umugabo rero waje kwigamba cyangwa se kwivuga ibigwi ku mbuga nkoranyambaga, atangaza ko uyu Pastor Theogene ari umwe mu baba baragize uruhare mu kumwica cyangwa se mu kumukoresha impanuka, dore ko asobanura ko aba mu ikipe y'abakozi b'Imana cyangwa se abapasiteri hano mu gihugu cy'u Rwanda bakorera mu mwijima cyangwa se bakorera mu isi y'umwijima, ari nabo baje kwivugana uyu Pastor Theogene bamukoresheje impanuka. Uyu mugabo rero akomeje kugenda abitangaza, bikaba byakomeje kugenda rero bitera abantu benshi urujaho. Bamwe bakomeje kugenda bavuga ko uyu mugabo ashobora kuza gutabwa muri yombi. Amakuru rero akomeje kugenda agaruka kuri uyu mugabo, nanone nuko bivugwa ko yaje kuba yatabwa muri yombi. Muri wowe rero ushobora kuba uhise wibaza ibibazo byinshi, kwibaza se ribu yawe yahereye kuki imuta muri yombi, byaba byagenze bite kuba yatangaje ko ari umwe mu bishe cyangwa se mu bagize uruhare mu mpanuka yahitanye Pastor Theogene, kuki ribu yaba yamutaye muri yombi, dore ko anakoreshwa ibi biganiro abanyamakuru bagendaga mubaza niba ibi bidashobora kuba byamugiraho ingaruka zikomeye cyane, bakaba bamujyana mu nkiko cyangwa se akaba yatabwa muri yombi, aho nawe yagize icyo abisobanuraho. Muri kano kanya rero inkuru irimo iramugaruka nuko uyu mugabo yaje kuba yatabwa muri yombi. Ushobora nanone kuba uhise wibaza uti se ninde waba yareze uyu mugabo kugira ngo ribu ibe yamutaye muri yombi. Byose uraza kubisobanukirwa muri iyi nkuru n'ibindi byinshi tutabashe kuba twavuga muri izi ngingo z'ingenzi. Byose uri buze kuza kubyumvira muri iyi nkuru. Icyo tugusaba ni ukudutega amatwi ubundi ukagera ku musozo w'iyi nkuru, ubundi ukaza gusobanukirwa neza buryo ki uyu mugabo yaje gutabwa muri yombi ndetse n'ibyaha aregwa, kugira ngo uze kubisobanukirwa neza. Rero nuko uri budutega amatwi ukagera ku musozo w'iyi nkuru. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka tukwisabire niba ari ubwa mbere ubanye natwe, kanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ubundi ntunibagirwe kanda kunzogera kugira ngo amakuru yacu tujye tuyashyiraho notification ujye uzibona uri mu bambere. Amakuru yacu ugiye akurikirana gatanu kuri gatanu. Abikore ni ibintu byoroshye cyane, reba munsi ya video urabona ahantu handitse subscribe cyangwa se sabone, ubundi hakande ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu. Kandi ntiwibagirwe kurashia cyangwa se partage aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe kulike, ujye hasi no muri comment usige igitekerezo cya kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ube wanagira icyo watubwira twakosora kugira ngo tujye tukugezaho amakuru meza, amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru acukumburanwe ubushishozi, amakuru uyizewe cyane. Nkuko twagusezeranyije rero kuzajya tukugezaho update z'amakuru yabavugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse navugirwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda, akaba ariyo mpamvu kano kanya tuje kugira ngo tukugezeho update aze amakuru akomeje kugenda agaruka kuri uyu mugabo waje kugaragara cyane ku mbuga nkoranyambaga yivugira ko yagize uruhare mu rupfu rwa Pastor Theogene, dore ko avuga ko uyu mugabo Pastor Theogene cyangwa se nyakugendera Pastor Theogene yatambwe, nawe akaba ngo yarakoreraga mu isi y'umwijima, dore ko ngo iyi si y'umwijima ngo yari ihagarariwe na Pastor Theogene, wako hakaba hari icyo bapfuye abigatuma rero bamwivugana. Nk'uko uyu mugabo yaje kubitangaza ku mbuga nkoranyambaga, akaba yavuze ko Pastor Theogene aribo bamukoresheje impanuka bikarangira aguye mu modoka, dore ko uburyo yaguye mu modoka se uburyo yakoze iyi mpanuka ari ibintu bidasobanutse, nk'uko nawe yakomeje kugenda abitangaza. Reka nkwikaze rero muri iyi nkuru ya none kugira ngo atubane gatanu kuri gatanu.
ntuje kure dukurikire ugeze ku musozo w'iyi nkuru ubundi uze kuza gusobanukirwa byose nitabwa muri yombi ry'uyu umugabo nk'Aikas. Benshi bakimara kumva uyu mugabo ku mbuga nkoranyambaga avuga ko ari umwe mu banyweye amaraso ya Theogene ndetse bakaba baranagize uruhare mu mpanuka yakoze, bakaba bacitse ururondogoro. Bamwe bavuga ko ari ugushinyagurira umuryango wa Pastor Theogene, abandi bavuga ko uyu mugabo ibyo avuga ashobora kuba ari uburyo kugira ngo azamukire ku muryango wa Pastor Theogene, ariko mu by'ukuri ntawamenya icyishe inyuma y'aya magambo uyu mugabo yaje gutangaza ku mbuga nkoranyambaga. Dore ko uyu mugabo ngo asanzwe yitwa Emmy niba ntibeshye, mu mazina nabashe kuba nakumva ngo yitwa Emmy. Akaba rero yaje gutangaza neza ko ari umwe mu bagize uruhare mu rupfu rwa Pastor Theogene. Uyu mugabo rero nkuko yabyitangarije yavuze ko Pastor Theogene nawe ari umwe mu bakoreraga mu isi y'umwijima, dore ko ngo hano mu gihugu cy'u Rwanda cyane hano mu mujyi wa Kigali ngo abapasiteri bagera mu icumi bakorera mu isi y'umwijima, byumvikane ko bakorera Satani. Rero ngo uyu mugabo anyakwigendera Pastor Theogene ngo akaba yarari umwe muri bo, gusa ngo kuba bakorera muri iyi si y'umwijima akaba ari icyo bakuru. Dore ko ngo Pastor Theogene ngo bari bamwemereye amafaranga agera kuri miliyoni ijana, ariko ngo mu mutima we akaba yarahamanyaga n'umutima wavuga ko namara gufata aya mafaranga azahita ava muri iyi si y'umwijima. Dore ko ngo bari baranamubwiye ko mu gusenga akwiye kujya asenga ariko atahamya n'umutima we mu byo gusenga, ngo akaba rero yari yaratangiye gusa naho abiyomoraho abavamo atangira gusenga by'ukuri, ndetse bikaba ngo ari nabyo byaje kuba byababaza abayobozi b'abapasiteri bakorera mu isi y'umwijima, bagatangira kugaba ibitero kuri Pastor Theogene. Nk'uko uyu mugabo rero yakomeje kugenda abitangaza, yavuze ko ngo na Pastor Theogene kujya muri kiriya gihugu cya Uganda, aba bagabo bakorera mu isi y'umwijima cyangwa se bano bapasiteri bakorera mu isi y'umwijima n'abayobozi babo ngo basa n'ababigizemo uruhare, ngo ubundi akajya muri kino gihugu cya Uganda, dore ko ari naho yaje kuba yakorera impanuka bikarangira imuhitanye. Mu buryo rero yaje gutangazamo uburyo bamukoreshejemo impanuka, ngo bakimara kumukoresha impanuka ngo bakaba bahise bakata bakagaruka ngo bakanywa amaraso ye, ngo kandi uyu mugabo nawe akaba ari umwe mu banyweye amaraso ye. Ibi bintu rero benshi babyumvise bacika ururondogoro bagira ubwoba bwinshi cyane, ndetse banavuga ko uyu mugabo ibintu ari gukora ari ugushinyagurira umuryango wa Pastor Theogene, ariko mu by'ukuri ntawamenya ukuri aho guherereye. Niba ari ugushinyagurira umuryango wa Pastor Theogene cyaba ari ikibazo gikomeye cyane, kandi ibyo avuga niba ari ukuri nabwo cyaba ari ikibazo gikomeye cyane, kuko Pastor Theogene yari umuntu twizeraga ndetse twemeraga cyane ko ari umupasiteri ushoboye kandi uzi gusenga ukorana n'Imana mu buryo bwuzuye. Uyu mugabo rero amakuru arimo aramugaruka nuko ngo yaje kuba yatabwa muri yombi. Se yatawe muri yombi arezwe nande, byagenze bite? Ibibazo wibaje natwe twabyibaje tukimara kumva iyi nkuru, ariko uri buze kubisobanukirwa neza kugira ngo atuje tubana gatanu kuri gatanu cyo tugusaba no kudutega amatwi kaza kugera ku musozo w'iyi nkuru ubundi kaza gusobanukirwa neza ibyiri itabwa muri yombi ry'uyu mugabo witwa Emmy wari karaje ku mbuga nkoranyambaga avuga ko yagize uruhare mu ipfa cyangwa se mu rupfu rwa Pastor Theogene. Ese ni iyihe ngingo yamuhana igihe yaba hamwe n'iki cyaha? Byose turaza kuza kubirebera hamwe muri iyi nkuru ya none. Icyo tugusaba dutege amatwi ugere ku musozo w'iyi nkuru, atuje tubana gatanu kuri gatanu, haba amakuru tuzajya dushyiraho ndetse n'ibiganiro. Wowe kora subscribe cyangwa se abone ubundi tuzajya twibanira gatanu kuri gatanu. Uyu mugabo rero wakomeje kugenda agarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga, ndetse akaba yateye abantu benshi ubwoba ndetse n'urujijo mu buryo bukomeye cyane. Gusa bamwe bakibara kumva ko uyu mugabo yatawe muri yombi bakaba bishimye, ndetse banavuga ko n'abandi yakoranaga nabo agomba kubavuga, dore ko ngo arabapasiteri bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane bakorera hano mu mujyi wa Kigali. Rero abantu benshi bakaba bavuze ko nabo agomba kuba yabavuga kugira ngo nabo baze gutabwa muri yombi, basobanure neza uburyo bivuganye uyu mukozi w'Imana Pastor Theogene. Iyi nkuru y'uyu mugabo rero ikaba yakomeje kugenda igarukaho cyane
cyane haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Natwe rero tukaba twari tugize ngo tuze tukugezeho update z'iyi nkuru y'uyu mugabo bivuga ko yaje kuba yatabwa muri yombi, gusa iki cyane kiramuka kimuhamye ngo akaba yazafungwa igihano cy'imyaka igera kuri 25 nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigaruko. Niba urubwa mbere rubanye natwereka tukiseru kanda kuri sabone cyangwa se subscribe ntiwagiye no kanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu nituye tuyashyiraho notification ujye uzibona uri mu bambere. Amakuru yacu ujye uyakurikirana agatanu kuri gatanu kuri share cyangwa se partage aya makuru nanone uyasangize inshuti n'abavandimwe kindi antiwe bagirwa kuri like ugiye hasira muri comment usige igitekerezo cyako kuko onacyo ni ingenzi cyane byiza ube wabishima ndetse nibibi ubinenge ubundi atubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubushishozi ndetse amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru uyizewe cyane. Wakoze kubona twerero chao chao bye bye amakuru nakagaruka.